Yesu ashimwe bene data. Mena tugeze mu mwanya w'ijambo ry'Imana, ni umwanya tumenyereye, ni umwanya dukunda. Ni umwanya twishimira kuko ni umwanya twunguka. Ni umwanya twunguka. Ijambo ry'Imana riratwungura, ijambo ry'Imana riratwigisha. Ijambo ry'Imana riraduhugura, ritugira inama, riradukebura, ritwigisha ubwenge. Ijambo ry'Imana rimwe byose. Rero uyu ni umwanya w'igiciro. Atuba tugomba kwishimira kuko ni amahirwe. Namahirwe kuvugishwa n'Imana, namahirwe kuganira ku ijambo ry'Imana. Ni byiza kuko tuba turi mu mwanya Imana yishimiye. Uyu mwanya Imana irawishimira cyane, kumva tuyitega amatwi, kumva tuyihawe umwanya wo kumva ijambo ryayo. Imana irabikunda cyane. Imana irabikunda cyane kandi ni inyungu kuri twebwe kuko Imana itwishimiye. Imana ibona turi mu mwanya mwiza, nayo itureba neza. Itureba neza, ni byiza kurebwa neza n'Imana. Kuko Imana turayikeneye, dukeneye kutureba neza, dukeneye kwihakwaho, dukeneye kubana nayo, kugira ubumwe nayo, ubucuti, kuko ni umubyeyi kandi izi byose, ifite byose. Ubwo rero Imana turayikeneye. Mbere yo kwinjira mu ijambo ry'Imana rero uyu munsi, reka tubanze dusenge. Mana turagushimye kuko umwanya mwiza utugejejemo. Uyu ni wa mwanya dukunda, umwanya wo kumva ijambo ryawe. Mana duciye bugufi mu mitima ngo tuguhe icyubahiro, uvugane natwe. Mana ijambo ryawe rimanukire kutwubaka, rimanukire kudufasha, rimanukire kudukomeza. Mana ijambo ryawe niko kuri, ijambo ryawe ni ryiza, ijambo ryawe ni itabaza ritumurikira, ijambo ryawe ni urwego twuririraho. Mana niyo mpamvu ninyize kugira ngo muri aka kanya imitima yacu ikingukire kukumva, duturize imbere yawe Mana, nawe uvuge kandi twumve ijwi ryawe Mwami, twumvire. Urakoze rero ko utugiriye neza, ukaduhaye amahirwe yo kumva ijambo ryawe. Nawe ngiye kurivuga nciye bugufi rero Mana, ntaba ari njye, ntaba ari njyewe, ahubwo izina ryawe ryo rishyirwa hejuru. Ngaho rero Mwuka Wera nayobore, byose bigende neza, ijambo ryawe rigira aho ridukura naho ridushyitsa, kandi icyubahiro cyose dukomeze kukiguha, byose tubisabye mu izina rya Yesu. Amen. Amen. Tugiye kuganira ku ijambo ry'Imana, Imana yashyize ku mutima uyu munsi. Nk'uko mubizi, nkunda gusoma ijambo ry'Imana mu buryo burebure, uburyo abantu bumva mbese ibyanditswe. Ibyanditswe kuko Mwuka Wera niwe utwigisha, niwe udusobanurira, niwe uduha kugira icyo dufata mu byanditswe. Ijambo ry'Imana rikadufasha. Ni ukuvuga umuntu afashwa mu buryo bumwe n'undi mu bundi. Dushobora gusomerwa ijambo ry'Imana, umuntu akagira ibimufasha ku giti cye, undi nawe akagira ibimufasha ku giti cye. Bishobora no kuba bitandukanye. Icyafashije umuntu kubera ko Mwuka Wera ariko yabishatse, kigatandukana n'icyafashije undi kubera ko Mwuka Wera ariko yabipanze. Uyu munsi rero tugiye kuganira ku ijambo ryitwa gusenga. Gusenga. Gusenga ni ijambo rikomeye. Ahangaha ho muri Yakobo igice cya gatanu, umurongo wa 16 nyine ku gace gasoza, haranditse ngo gusenga k'umukiranutsi kugira umumaro mwinshi yasenganye umwete. Mena. Iryo ni ijambo dusanzwe tuzi. Gusenga ni byiza. Gusenga kugira umumaro. Gusenga gukingura ijuru. Gusenga gutuma dusubizwa. Gusenga ni intwaro yacu abakristo. Gusenga ni intwaro ikomeye cyane turwanisha. Gusenga ni intwaro ikomeye tugendana. Gusenga kugira umumaro. Aha rero tugiye kureba umuntu umwe wasenze, kandi koko umukozi w'Imana, intwari mu murimo w'Imana. Tugiye kuvuga ku isengesho rye. Ngiye kubasomera, mwumve uburyo bwo gusenga, uburyo twinginga Imana, uburyo tujye duhendanya n'Imana, kandi Imana irumva. Tugiye gusoma mu Ngoma za kabiri igice ni cya gatandatu. Reka duhere ku murongo wa 18, tugere ku murongo wa 42. Ni hahe ariko harimo amagambo meza yo gusenga. Ni isengesho rya Salomo. Koze Imana Salomo amaze kubaka inzu y'Imana, anyuzwe, umutima unezerewe, arasenga, akoranya ubwoko bw'Imana, barasenga, aterura isengesho. Yari umwami w'Abayisiraheli, amaze kubakira Uwiteka inzu, aranyurwa,
arasenga afatanyije n'abayobora barasenga mbega byiza gusenga k'umuyobozi afatanyije n'abayobora mbega ibintu byiza ni ibintu byiza ni ibintu Imana iha agaciro gufata umwanya w'umuyobozi ugasengana nawe uyobora mukajya mu mwanya umwe mukinginga Imana mbega ukuntu ari byiza nahereye kuri uyu murongore wa 18 reka mbasome nihuta kuko ikigamijwe nuko mwumva uko ijambo ry'Imana ryanditse ibisobanuro byose byinshi cyane kuko birasobanutse reka tuwasome mu izina rya Yesu duhere ku murongo wa 18 w'igice cya gatandatu cyo mu ngoma za kabiri haranze ngo ariko se ni ukuri koko Imana izaturana n'abantu mu isi dore ijuru ndetse n'ijuru risumba yandi nturi kwirwamo nkaswe inzu nubatse ariko wite kugusenga k'umugaragu wawe nkinginga uwiteka mana yanjye wumve gutakamba no gusenga umugaragu wawe nkusengera imbere kugira ngo uhore ushyize amaso kuri iyi nzu ku manywa na nijoro n'abantu wavuze ko uzashyira izina ryawe ngo n'ahantu wavuze ko uzashyira izina ryawe ngo ubone uko ujya wumva gusenga umugaragu wawe nzajya nsenga nerekeye aha ni ukujya wumva kwinginga k'umugaragu wawe n'uko abantu bawe b'Abisiraheli uko bazajya basenga berekeye aha hantu ni koko ujye wumva uri mu buturo bwawe ari bwo juru kandi uko uzajya wumva ubababarishye umuntu nacumura kuri mugenzi we bakamurahiza indahiro akaza karahirira imbere y'icyotero cyawe muri iyi nzu ujye wumva uri mu ijuru utegeke ucire abagaragu bawe imanza zitsindisha abakiranirwa biturwe gukiranirwa kwabo zigatsindishiriza abakiranutsi nk'uko gukiranirwa kwawo kuri abantu bawe b'Abisiraheli nubi nibiyukanwa n'abisha bazira ko bagucumuyeho nyuma bakaguhindukirira bakerura izina ryawe bagasenga bingingira imbere yawe muri iyi nzu ujye wumva uri mu ijuru wababarire abantu bawe b'Abisiraheli igicumuro cyabo ubagarure mu gihugu wabahanye na basegukuruza ijuru nirikingwa ivura intigwe kuko bagucumuyeho nyuma bagasenga berekeye aha bakubaha izina ryawe bakareka igicumuro cyabo kuko uzaba ubahanye ujye wumva uri mu ijuru ubababarire abagaragu bawe n'abantu bawe b'Abisiraheli igicumuro cyabo uzabigishe kugendana ingeso nziza uvubire igihugu cyawe imvura icyo wahaye abantu bawe ho gakondo inzara nitera mu gihugu cyangwa mugiga cyangwa kurumbya cyangwa gikongoro cyangwa inzige cyangwa kagungu cyangwa babisha nibabagotera mu gihugu kirimo imidugudu yabo nubwo hatera ibyago cyangwa indi ndwara yose maze umuntu wese nagira icyo asaba cyose yinginze cyangwa abantu bawe b'Abisiraheli bose uko umuntu wese azajya yimenyaho indwara ye n'umubabaro we kubwe akarambura amaboko ye yerekeye inzu ujye wumva uri mu ijuru ariryo buturo bwawe ubababarire witura umuntu wese ukurikije ibyo yakoze byose wahuza umutima we kuko ari wowe wenyine uzi imitima y'abantu kugira ngo bakubahe bagendere mu nzira zawe iminsi bazamara yose mu gihugu wahaye basogokuza bakiriho kandi ibyo umunyamahanga utari uwo mu bwoko bwawe bwa Isiraheli naza aturutse mu gihugu cya kure azanywe n'izina ryawe rikuru n'amaboko yawe akomeye n'ukuboko kwawe
n'ukuboko kwawe kwagirije nibaza basenga berekeye inzu ujye wumva uri mu ijuru ari ryo buturo bwawe umarire uwo munyamahanga ibyo gutakambira byose bitume amaboko yose yo mu isi amenye izina ryawe akubahe nk'uko ubwoko bwawe bwa Isiraheli ukubaha kandi bamenye yuko iyi nzu nubatse yitwa iyi zina ryawe abantu bawe nibatabara bakajya kurwana n'ababisha mu nzira yose uzabagabamo maze bakagusenga berekeye uyu murwa watoranije n'inzu nubakiye izina ryawe ujye wumva gusenga kwabo no kwinginga kwabo uri mu ijuru ubarengere mu byo bazaba barwanira niba gucumura ho kuko ari nta muntu udacumura ukabarakarira ukabahana ukabahana mu babisha babo bakabajyana ari imbohe mu gihugu cya kure cyangwa icya hafi ariko bakisubiramo mu gihugu bajyanywemo ari imbohe bagahindukira bakagutakambira bari mu gihugu bajyanywemo bavuga bati twaracumuye tugira ubugoryi dukora nabi nibakugarukira n'umutima wose n'ubugingo bwabo bwose bari mu gihugu bajyanywemo abo bajyanywe ari imbohe bagasenga berekeye igihugu cyabo wahaye ba sekuruza n'umurwa watoranije n'inzu nubakiye izina ryawe ujye wumva gusenga kwabo no kwinginga kwabo uri mu ijuru ari ryo buturo bwawe ubabarire abantu bawe bagucumuyeho ubakiranurire ibyabo nuko mana yanjye ndakwinginze amaso yawe arebe n'amatwi yawe yumve isengesho ryose rizasengerwa aha nuko rero none uwiteka mana haguruka winjire mu buruhukiro bwawe wowe ubwawe n'isanduku y'icyubahiro cyawe abatambyi bawe uwiteka mana bambikwa agakiza abakunzi bawe banezerwe amahirwe uwiteka mana ntiwime uwo wimikishije amavuta ujye wibuka imbabazi wagiriye umugaragu wawe Dawidi amena uyu ni Salomo ari gusenga ari gutakambira Imana ari kwinginga gusenga k'umukiranutsi kugira umumaro mwinshi yasenganye umwete uyu rero Salomo amaze kubaka inzu y'Uwiteka ntabwo byari byoroshye yayubatse neza ku bipimo byahawe byiza ayubakisha iby'agaciro feza n'izahabu arayubaka ayubakira Uwiteka amenya agaciro k'Uwiteka amenya icyubahiro Imana igomba abikora neza arangije arasenga yari afite umutima ukeye umutima uvuga ngo ibyo nasabwa gukora narabikoze aha ndumva rwose mpamanya n'umutima wanjye ko Imana turi kumwe icyo ngiye kuvugira imbere yayo icyumva reka mbabwire ni byiza kugira umutima utagucira urubanza ni byiza gukora ibyo ugomba gukora ukabikora neza uko ugomba kubikora warangiza ukavuga uti ndumva ibyo nasabwaga gukora mbikuze icyo gihe rero nibwo ujya imbere y'Imana ugaterura isengesho ugasenga ugasaba Imana icyo ushaka cyose ijambo ry'Imana yatubwiye ngo musabe icyo mushaka cyose muzagihabwa Yesu yabwiraga abigishwa be yabwirana ati musabe icyo mushaka cyose muzagihabwa Data azabaha icyo mushaka cyose kugira ngo ayubahishe icyo dusaba cyose tugisaba mu izina rya Yesu turagihabwa ariko reka bamenere ibanga ahari nawe akavuga ngo murasaba ntimuhabwe kubera ko musaba nabi urumva aho naho ni ikibazo turasaba tugatakamba tugarara amajoro tukagira gute ariko ntiduhabwe kubera iki kubera ko dusaba nabi ni gute ni ugusabana umutima uri mu ibyaha
n'ugusabana umutima utihana umutima udaca bugufi umutima udakora ibyo ugomba gukora uko niko gusaba nabi ariko Salomo yasabye neza kubera ko yari yamaze gukora icyo asabwa gukora yari yamaze kubakira Uwiteka ubuturo Imana yaratoranyije Yerusalemu iratoranya aho hantu aha niho hazanyubakirwa ubuturo Dawidi yashatse kubaka inzu y'Imana afite n'ishyaka ryinshi cyane arimo atekereza imirimo Imana yamukoreye ibitangaza Imana yamukoreye uburyo Imana yagiye imurwanirira akanesha abanzi be uburyo Imana yagiye imutabara ikamurinda uburyo Imana yamufashije akica Goliyati iyo byose yarabizirikanaga uburyo Imana yamukuye mu ishyamba uburyo Imana yamurinze amacumu ya Sawuli iyo byose yarabizi uburyo yabaye umwami ukomeye aravuga ati icyo nakwitura Imana ni ukuyubakira ubuturo Imana iramwitegereza iranyurwa iravuga iti wifuje neza ariko ntabwo ari uzanyubakira Dawidi yari umurwanyi cyane Dawidi yisha abanzi b'Imana benshi Dawidi yari umurwanyi Imana iravuga iti oya ntabwo ari uzanyubakira ubuturo kubera ko ibiganza bya Dawidi nyine ngo byari byuzuye amaraso yakwihoraga rwana ntabwo ashaka umuntu uvuga Imana nabi nawe yahoranaga abanzi kubera ko wari umwanzi w'Imana ye n'umwanzi wa Dawidi ni ukuvuga ngo uwangaga Imana yangaga na Dawidi Dawidi nawe akareba abanga Imana akabahindura abanzi be akabarwanya akabica nuko Imana yavuga ati ntabwo ari wowe uzanyubakira inzu ariko ugize ishyaka ryiza utekereje neza ndanyuzwe ndabishimye inzu zubakwa n'umwana wawe uko Imana yabivuze niko byagenze Salomo ni we wubatse inzu y'Imana ayubakwa ari umwami wishimiwe mwami ukunzwe Salomo yarakunzwe yari afite igikundiro Salomo yari azi ubwenge kuko yamusabye Imana Salomo yakoraga ibintu neza Salomo yacaga imanza zitabera Salomo yakundaga abayoboye baramukundaga abantu bavaga n'imahanga abanyamahanga bakajya kureba ubwenge bwa Salomo bamushyiriye amaturo bamushyiriye ibintu bihenze ibyo byose yubakishije inzu y'Imana ibyinshi nibyo yahabwaga nk'amaturo Salomo yabaye umwami mwiza amaze kubaka inzu y'Imana rero ubwo yateruye isengesho aravuga ati Imana wavuze ko ahangaha ariho nyine hazaba ubuturo bwawe atera isengesho kuko mwabyumvise arasenga asengera ubwoko yari ayoboye abasengera kandi anabahugura kujya basenga berekeje iyo nzu asaba Imana ati Imana isengesho ryose rizasengerwa muri iyi nzu uzasenga arambuye amaboko yerekeza aha hantu Mana ujye umwumvira Mana ishimwe Mana ujye umwumvira gusenga bigira umumaro mwinshi iyo dusenganye umwete gusenga k'umukiranutsi ni ukuvuga ngo yabava ngo gusenga k'umukiranutsi kugira umumaro mwinshi yasenganye umwete ahantu reka tuhavugeho kubera ko twavuze na hariya havuga ngo Imana iravuga ngo murasenga ntimuhabwe kubera ko musenga nabi dusenga nabi gute rero dusenga nabi iyo dusenga tudakiranuka iyo dusenga tudakiranuka tuba turi gusenga nabi ariko iyo dusenga dukiranuka bigira umumaro mwinshi Imana idusobanurire ni ukuvuga ngo Salomo amaze kubaka inzu y'Uwiteka yabikoranye ishyaka n'urukundo rwinshi afatanya n'abo yari ayoboye bamukunze nabo bakunze berekeje umutima ku Mana basenga basaba Imana bafashe iyo nziza izubakwe yuzure imbere neza babisaba Imana birakunda imaze kuzura rero bafite umutima ko ibyo basabaga gukora babikoze ibyasabaga ku iyo nzu yubakwe bari babikoze ntabwo ari Salomo wayubatse wenyine ni yafashijwe nawe yayoboraga afashwa n'abandi bose bazaga bamushyiriye amaturo kubera ko yari akunzwe yavugwaga neza abantu bakaba reka tujye kureba uwo mwami umunyabwenge reka tujye kureba uwo mwami wa Isirayeli bakamushyira amaturo muribuka umwamikazi w'i Sheba uburyo yagenda ibintu byinshi cyane by'igicuyiro n'amabuye y'agaciro menshi cyane n'ibihumura neza ngo bitigeze bigaragara ahandi ku isi aravuga ati nanjye ngiye kureba Salomo bavuga n'abaja be n'abagaragu n'ibintu byinshi cyane
nuko aragenda ajya kureba Salomo yaravuye muri Afrika ajya kureba Salomo agezeyo Salomo nawe yarubahaga cyane umwanya uhagije wo kuvugana nawe wo kuganira umwami kazi wishe baravuga ati uko bakungije mbonye ibirenze mbonye nge niboneye ibirenze uko bakungije bavuze kuri umunyabwenge bavuga ko usubiza ibibazo by'abantu neza bavuga ko ufite ubwenge bavuga ko wakira abantu neza bavuga ko uyobora neza none ndabyiboneye ahubwo njyewe nabonye n'ibirenze ibyo bambwije arangije ngamuha amaturo amuha amaturo yamuzaniye ibintu by'igiciro Salomo nawe aramukunda icyaje kuntangaza nkuru narazisomye icyaje kuntangaza nuko Salomo mu kumuherekeza no kumupfunyikira yamuhaye ibirenze ibyo yamuzanishye ndavuga ngo wow mbega ibintu byiza umwamikazi asubirayo yishimye umwami Salomo yamuhaye noneho ibirenze ibyo yazanye urabyumva ni ukuvuga ngo kwitanga barabivuga neza gutanga guhesha umugisha kuruta guhabwa gutanga kwitanga bihesha umugisha kuruta guhabwa uyu mwamikazi yafashe ibintu aravuga ati ngiye kureba umwami Salomo mushiriye n'amaturo Salomo nawe mu kumuherekeza no kumushimira yari yamukunze no kumushimira amuha ibirenze ibisumbije agaciro ibyo yari yamuzanishye ushaka umuntu ituro cyangwa se impano hanyuma ukabona noneho wabonye ibirenze bijya bibaho ugakora ikintu mu by'ukuri ubona ari na gitoya ugafasha nk'umuntu ubona nta mbaraga nyinshi wakoresheje ariko inyungu zivuye muri icyo kintu ukoze ukabona zirarenze abantu b'imana bitubaho cyane abasenga murabizi hari ikintu ukora wakitaga gitari ukabona kibyaye umusaruro ibyo turabizi cyane ni ubuhamya bukomeye aha rero mu isengesho rya Salomo yakundaga abayoboye cyane arabasengera igihugu n'iby'igiciro gusengera igihugu n'iby'igiciro ko abayobozi basenga umva imana dusenga irumva imana dusenga irakora ni imana ikiza uko yahoze ni kwiri ni imana idahinduka ubwo rero twijye gusenga ijambo ry'uyu munsi niri twigisha gusenga ijambo ry'uyu munsi nitwigisha guca bugufi tugatakambira imana kandi dukiranuka umutima wacu uri kutwereka ko ibyo twagomba gukora twabikoze ko nta kiducira urubanza ko nta cyaha kiri mu bugingo bwacu ko n'ibyari birimo byose twamaze kubyihana ukiyeza ukihana aho wakoze nabi aho wagambiriye nabi aho watekereje nabi aho waciye imanza zibera aho wagoretse imana ibyo byose tukabyihana twarangira tugatakambira imana tukayisaba icyo dushaka ni umubyeyi ijambo ry'uyu munsi riratwigisha gusenga Salomo yarasenze asengera abaturage be asengera igihugu cye arasenga imana kubw'inzu yari amaze kubaka nyuma y'iri sengesho rero icyubahiro cy'uwiteka ngo cyahise cyuzura urusengero byerekana ko imana yari yumvise gusenga imana dusenga irumva ikabigaragaza ko yumvise igasubiza bene data ndabashishikariza gusenga tujye dusenga twinginge imana tuyitakambire ariko twamaze kwihana dukiranuka gusenga k'umukiranutsi niko kugira umumaro mwinshi ariko ntabwo ari ugusenga uko ariko kose oya gusenga k'umukiranutsi kubanza kwihana no kwitunganya no kwishyira mu murongo mwiza ugahamanya n'umutima wawe ko nta bintu birimo bigucira urubanza imana idufashe cyane ngo mu rwacu ruhande tubane n'abantu bose amahoro ukumva mu mutima wawe ubanye n'abantu bose amahoro
Imana itugirire neza. Hundukinginga Imana tugasenga. Tukisengera ubwacu tugasengera ubugingo bwacu. Tugasengera imiryango yacu. Tugasengera abo twashakanye. Tugasengera abana bacu. Tugasengera itorero. Tugasengera igihugu. Tugasenga. Gusenga ni ngombwa. Gusenga ni ngombwa. Kandi gusenga ni byiza. Mwami Salomo yarasenze. Aca bugufi. Yacaga bugufi. Ntabwo yitaga ku cyubahiro cye cyane ngo yiremereze woya. Yacaga bugufi. Akajya ku karago. Agasenga kandi utera isengesho akavuga. Atwiteka mana yanjye ndakwinginze. Utwiteho utwumve. Imana ishimwe. Twigiye gusenga. Tujye gutitiriza Imana. Ibyo tuyishakaho ni byinshi. Ibyo tuyikeneyeho birahari. Ariko twijye gusenga bene data. Dusenge dukiranuka. Dusenge duca bugufi. Twiyoroshya. Twinginga Imana. Imana yakirumva. Hano Salomo yarasenze. Ashyiraho n'ijambo nakunze cyane. Yasabira ubwoko bw'Abayisraheli yayoboraga. Ariko yagira ijambo nakunze. Ngo n'umunyamahanga uzaza akaza muri iyi nzu agasenga nawe uzamwumve. Imana ishimwe. Erega burya abanyamahanga bemewe na mbere hose. Arasenga. Salomo ati n'umunyamahanga uzasenga yerekeje iyi nzu uwo nawe uzumve gusenga kwe. Ibintu bikomeye cyane. Aha ntiyarobanura nibanda ku bwoko bwawe gusa, ashyiramo n'abanyamahanga nabo nibagutakambira bagasenga bagaha izina ryawe icyubahiro. Buzabone umuntu wese w'Imana icyubahiro iramwumva. Ubu noneho byabaye amahire. Nta mwisirayeli, nta munyamahanga, nta muyuda, nta mugiriki. Twese Yesu yaduciriye inzira. Niba utabutse ukingirije ahera, watabutsemo kabiri ngo buri wese yinjire. Nta mutambyi. Dufite umutambyi mukuru, niwe Yesu Kristo. Ari iburyo bw'Imana dusabira. Imana ishimwe. Umutambyi ni umwe, n'umutambyi mukuru. Uwo niwe tureba. Ubwo rero Salomo yarasenze. Bitwigishe natwe ko tugomba gusenga. Tugaca bugufi, tugatakira Imana, dufite imitima itarimo ibibazo, itarimo intambara, itarimo ibyaha, imitima yejejwe, imitima yihana, ica bugufi, tugasenga, tugatakira Imana. Ijambo ry'umunsi bene data ni ryo gusenga no kwinginga Imana, kubera ko Imana dusenga irumva, Imana dusenga iravuga, Imana dusenga irakora. Imana dusenga ibihamya birahari bifatika by'igenda ikora kandi izakomeza gukora. Imana iracyakora bene data. Imana iracyakora na n'uyu munsi. Imana iracyakora. Ni Imana idasinzira. Oya, yahumbye rimwe twashira. Imana itubereye maso. Imana yumva gusenga. Bene data, ndabashishikariza gusenga. Kugira ngo tujye twegera Imana tudatinya, kubera ko umubyeyi tuyisabe, tuyitakambire kandi izajya iduha. Salomo yarasenze, Imana iramwumva, iramusubiza. Urusengero rwuzuye icyubahiro cyayo. Byumvikana ko Imana yumvishe gusenga. Natwe rero tujye dusenga, Imana yacu ikumva gusenga. Bene data, Imana ibahe umugisha. N'abazakurikira ijambo ry'Imana kuri Kwizera Yesu TV, Imana ibahe umugisha, kuko ubwo nabwo ni uburyo bwiza bwo kugira ngo tujye tugaburirwa ijambo ry'Imana, kandi biradufasha natwe kuko dukurikira abandi bavuga butumwa. Natwe abadukurikira, Imana ijye ibahe umugisha, kandi dukomeze nyine mu by'uru rugendo, kubera ko dusenga Imana yumva kandi Imana ikora. Ubwo rero ndabashimiye mwese kuko gutega amatwi ijambo ry'Imana. Twese Imana iduhane umugisha. Ubundi ijambo ry'Imana, Mwuka Wera riherekeze, atwongere imbaraga zo gusenga. Ni ukuri Mwuka Wera adukomeze kugira ngo
tugira umuhate wo gusenga no gutakamba no gusaba Imana no gusengerana no gusengera abandi no gusengera imiryango gusengera amatorero gusengera abakozi b'Imana gusengera ibihugu byacu ibyo byose tubigira umutwaro tujye dusenga ubudasiba jambo ry'Imana ko ivuga ngo gusenga ubudasiba tujye dusenga ubudasiba Imana nayo yiteguye gukora imirimo n'ibitangaza mu izina rya Yesu amen reka dusenge Mana turagushimye kubwo ijambo ryawe ryiza utubwiye iri ni ijambo ridukanguriye gusenga Mana ninginze kugira ngo umwuka wo gusenga utubeho dusenga ubudasiba mwuka wera ajya tuyobora kandi nawe mu ijuru umwami ujya wumva gusenga kwacu udusubize Mana abafite ibibazo bikemure abarwayi bakize abafite intambara zibatsindire mu izina ryawe Yesu rikomeye ujye uturwanirira Mana ujye utubera amaso ujya wumva gusenga kwacu abagutakira bose Mana mu mpande enye z'isi abo bose ujye wumva gusenga kwabo urakoze Mana nziza urakoze kuzakora n'ibirezi byose aho kuri Imana byose tubisabye mu izina rya Yesu amen.